Ibihe byiza nshuti bakunzi ba Royal TV. By'umwihariko mwemeye gukurikira The Sun Up. Uyu ni wa mwanya twahariye fashion, aho turebera hamwe imyambarire, imitegurire n'ibijyana byo muri rusange. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe uburyo twakuramo akabati gato ko kubikamo udukoresho duto two mu cyumba nk'amavuta, parfum, ibisokozo n'ibindi bitandukanye bikenerwa mu cyumba. Aka kabati karaba gakozwe mu bikarito gusa. Ni akabati gasa neza cyane kandi kabereye gutakwa mu cyumba. Nk'ibisanzwe muba muri kumwe nanjye Sauda Gwiza, mbahaye ikaze. Mu gutangira turaza gukenera igikarito kinini. Turi buze kubanza gushushanya forme y'akabati kacu dushaka kubika. Akabati tugiye gukora karaba gafite forme ya gitari. Turabanza tuyishushanye hano, hanyuma tureka tudukurikije ibyo twashushanyije. Aha turakata utundi dukarito duto ku mpande. Turibuze kudukatamo udukarito duto duto tuzajya twifashishwa mu kurambika twa dukoresho twacu. Tugenda dufatisha kamwe kamwe twifashishije kone nk'uko mukomeje kugenda mubibona. Turaza gufata akandi gace kuri ya karito yacu tuyizinge gutya nk'uko muri kugenda mubibona. Aka gace twazinze gutya karaza kudufasha kujya ku mpande ya kakabati kacu kugira ngo tuze kubona ya forme nziza ya gitari nk'uko tubishaka. Aha naho turaza gukenera indi karito turi buce nk'uko twaciye imwe ya mbere, hanyuma tuyishyireho nayo nk'uko mukomeje kugenda mubibona. Hanyuma byose nibirangira turaza gukenera kuyitaka neza kugira ngo ize kuba nziza kurushaho.
turaza gukenera kandi udupata two kuzajya twifashisha mu gufunga no gufungura akabati kacu. Akabati kacu nk'uko muri kubibona kakaba karangiye, karasa neza cyane. Ndabashimiye mwese mwe mudukurikiye, aho twareberaga hamwe uburyo bwo kwikorera akabati ko kubikamo makiyaje cyangwa utundi dukoresho dukenerwa mu cyumba. Ntituzongeye kujya tubishyiraho tubonye cyangwa tubijugunyanga, kandi twiboneye uburyo bwo kuzajya dukuramo akabati kacu kandi butaduhenze. Ngiye babagezagaho ibi, nari Sauda Gwiza. Tuzasubire mu biganiro byacu by'ubutaha. Imana ibarinde.